duherukana Rudafu bamubonanye imbunda. Yaba yarafashwe se? Dukurikira umukino. Ariko Fiyete ndakumva mama. nikuye wa muntu warokotse inyamaswa z'ibihundu uvuga nk'uhanura uri kumubona mu baje hano mu nama? Uya mama, erega ba kwa muganga kwa Rubera kandi urabona ko batarahagera hano. Niba ari uko warabeshyaga n'uwo muntu usanzwe nkatwe twese. Nyine arasanzwe ariko amagambo amuva mu kanwa atandukanye nuko yaca ameze. Ngiyeho nyiterera ubwoba pe. Erega n'ubundi ahantu aturuka ni mu bantu babayeho bababaye. Bababaye bate se mama? Kera tukiri bato ubuhundu ngo habaga umwami w'inyamaswa. Nawe utangiye kuntera ubundi bwoba mama. Akubundi ubu nk'abantu baba bataragira muri ubu ndaba tuba turaje amajuru tutagira mu ngo zacu. Yewe Ruda uraho? Uraho neza nyiramana we. Yewe nawe burya waje se? Yewe nahageze cyane rwose, naho ubundi impamvu zo kuhagera zarenze ibihumbi. Mama ndabona kwa Kamari baje. Undi bari babiri nk'uko basanzwe se wabo. Wa muntu hari bamusize. Ariko se ubundi mama ni gukeka ko Janti ari buvuge ku byibura rya Poki. Reka isubiza aho rikuye. Ntabwo Janti yakora ayo mahano. Ubwo mbese wabaye ute mama? Natubivuga ngenda bivuga. Nimundekera umwana batanamuhugu. Urashaka ko babona agahinda kanjye bazajye bancunaguriza ku mwana wanjye? Ntabwo ndamukuraho amaboko di. Mugahinde ngo muhindagane. Noneho ureke kubivuga ngenda byivugira mama. Bahita bamuhiga bukware we. Mama ndagiye kubibara. Manu iyo jipo se nyine Fiyete. Awi, abana bobo we amatako yose ari hanze ndebe. Akira mani, akira fata. Reka. Ese wakina ntago mbimenyereye gapa, ntago ibyo bintu nabikora. Nyine niyo mpamvu utari iniga mani. Reba nkanjye. Rwose ibyo bintu ntakigiye. Ubuse data yazanye ikintu atavuye nagiye nahita mukatira kabisa. Anicomokera aho. Ntago mbyumva rwose. Wowe ubusi ibintu babigiyemo gute? Ubu kandi azi ngo hari icyo azanywa. Na kariya kabari kiba n'imitungo yose afite. Ni yanjye yabyangana byemeza yasekana. Ariko se ko mperuka uri umuntu wari muzima mani. Kera tukigana amashuri abana. Kumbona wahindutse byagenze gutega pa? Kuri dajya nyine. Imvira nk'uburofu mbaza mani. Umuti umwe naguhaye kandi utanakoze mani. Wanakunaniye kandi. Mani, ahubwo urimo mbaza ibintu byazarenge ntazi ibyo byafo ibintu byafo biri aho ngaho mani. Iziyerenge se mani. Nukuvuga ko iwanyu babuze ubushobozi bwo kwishyurira ishuri kandi nta nubwo banabure ko we batanabuze. Babubura se ho ntiwajya no kwiga amashuri y'imyuga ukabaho basi ufite n'umwuga runaka uzi gukora. Mbase giyorere mani. Wowe kimbaza ni kimwe Poke. Ni igiki? Mani twarakuranye ariko mbazwa n'ukuntu muhamagara mani. Igihe mushakiye cyose ntujye umfata. Ariko mani, ariko ntari bito. Ntari biharigiye uzagera ukajya umfata mani. Ubwo wenda harigiye butarifu. Ubuse ko ari wowe na Fred gusa muvukana. Ubwo ukeka ko Fred nataza n'ubumayibobo nk'ubwo ufite atazakagufatana ugasigara utahe ifuke? Man, singakoreza ngo nurangize nyurure kabisa. Nta kurangiza ngiye nkirega n'ubundi bikagira inzira nuri muhigo gakema. Ariko nge nta kibi nkwifuriza mwana. Kandi ndanagushimira kabisa. Waramfashije umpicumbi. Ibyo ndabyumva mwana. Kandi na n'ubu uracyabikora. Ariko reka ibiyo byabwenge. Nukuri twubaka gati do iradukeneye nk'imbaraga z'urubyiruko. Kandi nawe urabizi neza. Abantu beri dagenda kaza. Ngo ndeka ibiyo bwenge, ibitse ni ibiyo bwenge man. Ni ibiki se noneho niba atari? Ahubwo nibagiye kujya mu nama man. Uzi ko mfite inama man. Inama? Inama se iyi none.
hari inama yo kuba bro. ubu wasanga Karara ari buze kuba ari muri iyo nama disi. Ndanze mbaye umuzimu mu bantu pe. Na mama mubazi ko napfuye. Karara uze kumunsuhuriza mu ibanga rikomeye rwose ndabigusabye kapa. Manzi kuri umurezi mwa. Aho naba nishe diru kabisa. Bashobora kunyeka mana. Oya rwose uze kubigerageza. Kandi urabizi ko rudafuna bya birarabyiwe mana. Ibizi. Bya bindi biba biri muri karasa aho ngaho subiza ko ari imandwa ziwe zabo mana. Oya nawe basi umwicira akazisho umwereke igitambaro cy'umweru amenye ko nkiri muzima. Man reka ngururo gato mana. No man nta nubwo twaganira ngo bitware umwanya. Man ikintu cyokoze cyari wane kabisa. Ahubwo ngiye mu nama bose ndabumva kotora ngo byapfuka. Uba kontorora. Fu. Ariko kutambwira se ubundi mwana. Iyo nama iraba yiga kuki? Man ndaza kurabura kabisa. Icyo nzi cyo nawe uzaguhungabanya ishumi. Iriya mbwa ni rudafu ngiye n'amaniga yanjye man. Turi hafi kuyisomo kabisa. Wowe nugira ikibazo. Oya muyisomo. Man gumukomeye kabisa. Turiyizi. Ariko rudafu nimukamuhemukire man. Wapi? Umva man. Wapi kabisa nyuma na nyuma nge mbabarira Karara. Ababarira gute? Ntago wabyumva Karara niwe ntekereza gusa. Ise yigwa guhemukira ngo niwo ngo wereka tumuyisomo man. Mwakoze kwihangana mwakoze rwose banje kubashimira ko mwitabira inama ariko mutuze twumvikane mutuze mutuze nabi nyuma twumvikane mwakoze kwihangana rwose banje kubashimira kuba mwitabiriye inama jewe muri kureba hano hafi nitwa Janti abanzi ni bake ariko ngewe abenshi ndabazi ariko ndagira ngo twumvikane yemwe bavandimwe bigati mureke tuve mu matsinda rwose dukora inama namwe abinyuma nimwe ndi kubwire rega yampaye nka data mutuze ni mutuze rwose twumvikane impamvu zikomeye nizo zaduhurije aha kandi turibanda ku ihohoterwa ishimuta ndetse n'urugomo bikomeje kugaragara hano igati ibi bintu ndimo mvuga rero imbere yanyu abenshi ngira ngo murabizi ariko twumvikane twumvikane rwose shakara njye ibintu uyu mugabo ari kuvuga byose ndabyemera pe tumaze nshakisha musaza wanjye kuko twabuze na n'ubu abantu bakomeje kubura pe ese ubwo umubonye wamuhobera ute fiye none si uwo musaza wawe ko namuzi uzi ko nawe nkubonye kabiri gusa cyagiye muza mu rugo gushaka papa ndetse n'uyu munsi fiyete yibera mu mujyare uriya mugabo uri kudukoresha inama ni nyirarume ni imfura pe nawe ariko ntabwo abino gusa iriya modoka ye sinzi ahantu nyizi pe no mu mpanuka ya data n'uriya wamutwaye kwa muganga muri rya joro yo kumbi n'uriya gerare bafite musaza wabo witwa Poke twese twaramubuze yo kumbe mama twese telefone dukomeze namwe binyuma mushujura mutuze dukomeze inama ni kubwizo mpamvu rero biteye nuko naje ino umuyobozi yaragiye mu butumwa mu mujyi akaba adahari hano njye nasanze hari ibyo tugomba guhindura rwose kandi dufatanyije twese nk'abaturage bagati tukabigeraho byanze bikunda murabyemeye ariko rwose ntange ubwanjye uri kubabwira rwose vuba aha ngaha nta mezi angaha arashira mbuze muramu wanjye hari nk'umuvandimwe wanjye rwose Rudoviko se mwese nimumuzi rwose nibyo twaramubuze mubura gutyo gusa ndetse abenshi twahisemo kwizera ko ari za ntare
ndetse n'ibisamagwe bya hano mu ishyamba rya gati byamuriye birababaje ni ukuri birababaje pe kuko n'umufasha we n'umuryango we muri rusange n'abana be ntabwo rwose umubiri we twigeze tuwubona kugira ngo tunawishyingure mu cyubahiro hose ariko turakomeye kandi rwose twatsinda ikibidufatanya. Reka rero muri uyu mwanya twumve ibitekerezo ku cyo twakora twese, buri umwe wese hano ntagahejwe, twamanika agatoki tukareba abafite ibitekerezo. Ariko ndabona umusaza Rudafu yamanitse. Yego rwose Rudafu rwose haguruka, ntacyo utugezeho igitekerezo cyawe, utubwire icyo twakora ngo urugomo n'ubujiji bigabanuke hano muri gati. Nimutuze ariko twumve nimutuze twumve Rudafu umusaza wacu rwose, intiti yacu. wakoze cyane rwose, uzi amagambo akomeye cyane, wakoze cyane wa musore we rwose. Urudoviko rwose twarakuranye, gendagira mbabwire neza ko Urudoviko twakuranye hariya hakurya nyine ku mpinga, murabizi mwese bihari rimwe nyine imisozi yararebanaga, ingo zose zihuza izuba, kwezi rwose nyine kuducyurira imya kwezi rimwe ko tugendera kandi dutaramana, yari imfura cyane kandi akagwa neza, yagwaga neza. Ese muri gati yari adutoje gukundana, Imana izamuhe kubaho neza. Abana bo ntabwo babyumva rwose, ntabwo babyumva. Ariko icyo njye navuga, icyo ngewe kindimo cyane, ikintu kindimo, reka negera aho ngaho mubwire. Nako nanjye murabona sindiho, ntabwo ndiho neza. Rero ntacyo navuga muri make, ntacyo navuga. Murakoze pe, reka tubirwanye. Ariko yego mwongere mutuze, ntacyo niko mwongere mutuze rwose. Murakoze cyane rero Rudafu rwose. Rudafu rwose niko Rudafu nuko mwihanganire, reka tumwihanganire Rudafu rwose. Ariko nawe umanitse akaboko nawe uhawe ijambo rwose. Yego ni wowe gwino, yego haguruka rwose, ni wowe uhawe ijambo. Murakoze. Njyewe musanzwe munzi, nitwa Kamari. Ndabona hari icyo twakora rwose, twakwishakamo ibisubizo hakiri kare, abantu bose bataradushiraho pe. Ubu ngubu murabona ko abana bari mu biruhuko, ariko icyatuma tubarinda abagizi ba nabi nuko twakora icyo twakwita nk'irondo. Abantu b'abagabo n'urubyiruko rw'abasore bamaze kugira imbaraga, nitwe tugomba kwirindira umutekano rwose, tugacunga umutekano w'ababyeyi bacu, tugacunga umutekano w'abashiki bacu n'abagore bacu binaha muri gati, bose bakagira umutekano muri rusange. Arakoze niko arakoze rwose. Ariko nimutuze twumvikane mutuze dukomeze inama rwose. Nawe wakomeza, ariko rero Kamari wakomeza rwose. Kamari yatubwiraga ibintu by'ingenzi, ntabwo mwumvishe Kamari rwose yavugaga ibintu bizima. Nimutuze twumvikane rwose, mutuze namwe b'inyuma. Kamari rwose yatubwiraga ibintu bizima. Kamari wakomeza, nimumureke Kamari akomeza tubwire, tukajya dusimburana gukora iryo rondo. Kamari rwose, Kamari wongera amashyi. Twebwe ubwacu tukishakamo ibisubizo, tugafata abagizi ba nabi tukabajyana ku buyobozi bukabahana, tugakora n'imirimo huriro, ugaca imihanda imeze nk'aho yafunganyijwe n'ibihuru, tukayigira minini ku buryo umuntu wese azajya ahanyura nta bwoba afite, haba nijoro cyangwa ku manywa. Tukazajya dutaha kare, tukirinda amajoro, tukirinda n'ubusinzi, dore ko ari byo bituma abantu rwose bakora amakosa menshi. Murakoze cyane, igitekerezo cyanjye cyari icyo ngicyo. Niko ko mutongera Kamari amashyira.
Kamari rwose ni imfura akwiye amashyi menshi cyane yewe Kamari tubaho amashyi rwose Kamari ni imfura ni mama y'Imana naho ubundi se Rudafu ye kugira ngo impamvu tubaho mu buzima bubi bw'indwara z'amayobera ahanini ntibituruka kutiyitaho ngo twite no ku masuku y'aho dutuye di ariko nyabana w'ubu rwose ntatandukane n'uwa kera kuko gute di ugize ngo iyo batakugira umujyanama w'ubuzima se yewe uko nkubona none naho handi ari kujya ubyikora rwose oya rwose Ruda izi nshingano dukora z'ubujyanama bw'ubuzima zidusaba ahanini kumara umwanya twitanga kandi tugaharanira icyazana ubuzima buzira umuze mu baturage ba hagati yacu yewe urashoboye da nakwiyizeye rwose urashoboye ese Ruda yego ugira ngo twabishatse ntitwakongera tugafata agati tukayigira nziza nukuri da ako ntugakabye ako ari ukuntu ari umuwe rwose uze nyirama ubugome n'inzigo by'igati wiyiziye nitwe bana bejo kwenda kwica burundu kareka rwose ariko twabikora nukuri twabikora kuko niturebera nta gisekuruza tuzasiga imusozi pe tuzarimbuka ndakurahiye yewe ubundi sure turi musaza wawe waje akavuyanga ibintu ngo ni inama abaturage ntibari bimereye neza uzacunge neza nyirama abana ntibari mu biruhuko ariko nta numwe ashobora gutarabuka muri ubwo abana bacu bazisanzura ryari yabateye ubwoba rega ngiye biriya nabyita kwangisha abaturage kavukire yabo nk'ubwo nyine rimwe na rimwe yavugaga ahanini usanga ari byo ariko ntukavuge icyo Ruda ntabivuga ubwo koko wabonye abantu bose batarakomeye amashyi Kamari bitewe n'amagambo meza agwa ku mitima yakuze bamubeshya ndabayoboye ko ari indyarya we kwigiza nkana Ruda bose iriya nama yari ikenewe yewe ni izina ry'umwana wanjye pokera iranze ribaye umugani n'aha koko yewe nubundi mba nishyira ku gasongero kansonga nahangana n'abakirese abatunzi bagenda bicaye ikaramu natangiranye n'igihe nyirambikiye yewe agatama ntikama nayo kwigurira amasaka ku muganura bubuzwa n'iki se iyo baza ko batayafatira mba narangaye none nawe ubungubu gakanya gatura yibagiwe koko nibagirwa ntese waribagiwe rwose nakwibagirwa aho navukiye koko Ruda winteranya na ba sogokuruza nta saro nataye nanjye binyobere kandi n'imyemerere uretse y'iterambere interanya n'umuco nta gihe ntavuze icyasha cyayo sindi intore yasigaye umuco uracyahari warahindutse ahubwo wowe wanga ukuri Ruda ni ukuri umva nyirama ndakurahiye ntabwo njyewe mwari gukomera urufaya rw'amashyi iranyiga guhuma ngo ni Kamari abakinda kubaca intoki nanjye nimvuga nsanganizwe n'ibitwenge boshye n'inyariye de kudushyira mu gaciro ubundi uriya Kamari aba mwenini kugira ngo ntirwishira koko erega mwibagirwa vuba iyo nza kuba ngifite ya gikeri yanjye yandavuye igiza kuba ikitamirijwe itaramizwe n'amadeni ya rubanda isuko ngo banki iteze cyamunara ntarayitembamo ubu mwese mwari guhagurukira rimwe bitewe nawe ariko mukankeza mwese azo wicaye inyuma y'abandi nkamujyana kwa mwambari akazinywa ye wicariye rugwina kwirarira kwaweho ntaho kwagiye kuya baranzi n'ukuri ugize se ngo Kamari bamushimye bukire none ngo wowe ukabukennye ukennye iki ko ufite inzu yoga iwawe ko hiranga ntawe utabona ko ubukungu bwaho butavutse ejo mu gitondo urenganya Kamari rero bwaribagiranye abantu bamaze kuzijuka yego ni ukuri abantu barajijutse narumiwe ko bamenye uvuga ibyiza n'uvuga ibibaroha yego di basobanukiwe inzira ibayobya bayikura ku ntebe yego ko ubujiji barabwamagana rero ubu se nka kera Ruda abahanga bakiri imbarwa oya rwose yewe waba uretse kuvuga utyo rega we nyiramana nzi nabise ko nta gihe ab'igisi batitambitse ngo banyitambike mu mboni zawe navuga ryiza mu maso yawe nkahasetsa ariko bene ubutunzi bakajiginywa bakihutira gutura ibibindi iwanyu izavunuwe zose zigataha iwanyu kwa Mutangabyinshi n'umusatsi uyumbushe wibeshya ari ibikorwa kuva kera byarutaga amagambo Ruda nanjye ibikorwa nabigiraga hinga yanyerera
gahura nawe uvuye kuvoma umva mbere insoko yawe ngatuma uyatereka yore urya amaso yawe nk'ayinyanira mu ruhongore agatama akanyamuneza ngo yawe ntayakera isuri kaba nk'urumuri umva ye nko gutaka ibihari ntabeshya maze n'ubundi amaherezo bakakujyana bakavugana n'abakujije imyaka umva mbere data kundambagiriza ntiyabikozwaga di yabikoze mubeshyera n'umuziranenge yarabikoze ahubwo igikwiye cyafashe intebe imana ibizi bizaba ikindi kandi nigeno ntiriva mu nzu kunyamara rwose yewe reka ngende kirerwe mu muhungu wanjye imiti ampaye iyo miti rwose mpunze amaso akureba agakumbura agati itagira imihanda gati hagacira umwishywa wanciye muri humi naho ubundi mbanara yavubuye bikaguye biguye hato ritongera irijisho ritongera kureba kabiri amatoroshi y'ubusaza muritse ku mpano nabuze nkabaho mbabaye igihe cyose urigora nagiraga inshuti wazigiraga nyine yego ubudahangarwa bwawe barabunyangiraga ari cyoko ariko narategereje uranga amashuri yagira intego nubu ndicuza guhera mu mujyi uratura wari gutegereza ubwiza bwanjye ntibwari gushima ishyiga ryo mu mbere iwacu ntacyo wari icyo ndagenda kandi ngenda nshimye iyo ngiye ni ukuri udoviko nubwo yansize kare ndabizi ko utamukunze na mba nkubwire neza nyama amateka agira amabanga gusa urabeho mutarati ndabona ijosi ry'umutarati rigihagaze inshuti nziza ntigerwa n'ibiherega erega nyiraba nkubwire n'ibindi n'ubu riga ntaho urebye ntaho twagiye amatara cyavuna imitozo kandi uba amateka arasa yaba njye yaba wowe yewe n'amajoro yo mu kirambi ndabona ahuriye ku mbeho inuma ariko ntugakabye uzi ko ugishenga nka kera koko nta gushenga ni ukuri data we urashenga nka kera tukibyiruka ni ukuri kare yashenga amashyengo akamuha inyange agasaza adashenga yashenga amashyengo akamuha inyange agasaza adashenguka umutima impora idakomanga ibihaha iteka yewe nyirama yewe reka ndamira umwana naho ubutaha yego rwose ruda kandi rwema ndaza kumureba nimugoroba yego ninkika imirimo izuba rirenze ndaza kumureba nuko ubwo rwego nagiye uguze kuza umurebe yego murakoze sawa ariko sheri ahari ubanza utakiri umukozi warahindutse umuyobozi kubyuka saa 3 koko erega njyewe ntabwo ndi muganga sheri ku buryo niyo nakererwa akazi cyangwa nkagasiba hari umuntu wabipfiramo ndabona bimaze kuba ingeso da ahubwo se kutagiye ku kazi wowe sheri urabona turi muri weekend kandi ku wa kane ninjye warayeyo sima rero uyu munsi bawumpaye kandi ikindi twega abagore n'inkumi twiyemeje kugira uruhare mu iterambere rya gati yewe iriya nama yakanguye abantu benshi pe kuko nanjye narabibonye uzi ko naheruka no guhura na Rudafu yasinze abantu basigaye bataha kare kandi twebwe imirimo uhuriro yacu tuyigeze kure rwose ikindi nawe urareba ko wa muhanda wahoraga umbuza kunyuramo bose ubu ngubu byaratunganye yewe ndabona warabaye nyabagendwa pe Karara wabyutse ko umpamagara yewe narinje kwiyotera akazuba nubwo mbona nje kamaze kurenga ahubwo se sindi kumva wagira ngo imodoka ije iwacu harya iwanyu mugira imodoka ariko ubundi wanyoye imiti data yazindutse ajya kukuzanira ku mujyanama w'ubuzima rwe yewe nyamara uwo muntu aje hano Kara nushaka ujye gufungura yewe umwana murizi ntakurwa urutozi wabona uri kuvuga kuri wabera
vuga ahubwo ko uri gupinga umuntu ureke kubeshya njyewe se ubundi nsanzwe mbeshya. yewe naje. yewe Clara. Clara, kumbi nawe urahari. ubu se uyazi ko data yaba ari mu rugo aya masaha? Ndahari. ushaka data se ko adahari? yewe oya si ngombwa. si ngombwa habi na gato rwose. ubu hari se nawe ntabwo bihaye. kampari kabungonze. yewe Clara rwose. noneho mfungure winjire. wagira ngo se bisi wamukoze. ni karibu rwose, ni karibu. urakoze Clara, urakoze rwose. yega ariko se ubundi Clara karame none se ndagwirutse uruzi rwose aragukumbuye rega niko se reka rwose ntukaba umukono Clara kaho se ngwino ngome igikobwa cyiza. ngwino ngwebe rwose. ibyo birahagije. wakubundi Clara karame kuko hazambabariye byibuze nawe yawo umunsi kambwira iki muri wisiga gihe uragituma uko umuntu akubonye ejo atareka kubona umunsi ukurikiye. baba we mbega itoto. yemwe namwe ntimugakabye rwose. nta kintu kidasanzwe. ntabwo ari ugukabya rwose. niko neza wagira ngo sinzi ngaho ingendo yewe urasa na bike mba nkuroga. niko rwego rwa mutanga njishi rwose. mba nkuroga niba mo y'Imana. mwakira agatebe mwicare. yuko urakoze cyane rwose mwana ungana amabyibuho. urakoze pe. kanicare. yewe ni ukuri murakoze. ariko nubwo bimeze bityo utiki rega zana kandi gatebe ubuganiriza nta kibazo kirimo rwose Clara, nta kibazo n'impamo. yewe ugira ngo data yari yataha se? reka se ntarataha mbese Rudafu. ni ukuri ntabwo araza kandi ubundi aya masaha muri iyi minsi yabaga ahari kubera Rwema arwaye. none nawe abonye ari koroherwa atangira kujya atinda. ubundi koko ibi ni ibiki? rega Rudafu kuba adahari nta kibazo rwose Clara. n'ubundi ngewe ni wowe nawe naje kureba rwose. ni wowe nishakiraga. njyewe? yego rwose riga. yego rwose Clara, ni wowe rwose nishakiraga. niko kuhagera ngo ntubikwiye se urabikuye rwose inshuro 1000. erega nubwo bimeze bityo nyine usanze rwose Rwema amaze kubyuka rero nendaga kumubwira akansigarira nubwo arwaye. ariko sinsibe kujya mu ihuriro rya tujya inama. ihuriro rya tujya inama se? tujya inama ni ibikira nyine buriya muri iriya nama mwadukoresheje mu cyumweru gishize. natwe twahavuye nk'abari n'abategarugori twiyemeje kugaragaza impinduka zifatika mu iterambere rya gati. nibyo rwose nibyo pe. niko ariko se ubwo nibyo byakubuza kunganiriza. erega Clara rwose njye mfite ibintu byinshi nshaka kukubwira kandi nawe ndabizi neza ko ukeneye kubyumva. cyane ko hari ibyo mbona amashaka ko byahinduka mu buzima bwawe. ni ukuri nanjye mpora mbashimira pe. nibyo se koko. uhereye igihe mwarokoye data agonzwe na moto. yewe reka biriya ni utuntu dusanzwe kandi mbona nawe ugira umutima uhangayikira abandi. rero ni ibisanzwe niko abantu bose twakabaye kubigenza. yewe byankoze ku mutima. ariko rwose munyihanganire ntabwo byakunda ko nzibaho ahantu rwose. kandi nimwe mwatugiriye iyo nama yo gushaka ibikorwa dukora twishyize hamwe tugatera imbere byihuse. ibyo rwose tunarwanya ubujiji n'akarengane. nuko nyine nibyo ngiyemo. ibyo yego ndabyumva. ariko ibi biratandukanye rwose Clara. ibyo kugenda bubyihoreye rwose.
ntago nagutinza rwose ntago ngutinza iyo nashaka kumenya ahubwo nashaka kumenya niba igihe ujya ugirira umwanya uhagije mbese igihe ubonekera birambuye nduboneka ryari ni ukuri rwose gapa njye ndi kugenda kandi nakererewe. ariko se hari ubu kuko ibihe byacu byose urabyibagiwe nuko ye ubu ushaka kugumana n'iriya dage ngo nimeye umuniga mutana atemberana ngo agutemo mani n'ibiraha n'iki n'iki bw'amatiku ubu wese njyewe ntabwo nakwanze ko nta nubwo nigeze nkundana nawe pe ikindi kandi meyama amahoro wowe utama n'aka kanya nakurambiwe kuko ibyo bitabi byawe na hano biba birimo kunuka uzabaze njyewe ninjye muniga muri gati yose ufata mani ariko ntihagire ushona mani cyakora kwikina byo urabishoboye njye ndabizi rero asa ubundi nkiba bari ibiki koko iyi niga kuko idatana n'ahantu uri mani burasi bijya he mani ndebera kwe indese kandi arena are aho ndebera kwe mbese burya ni wowe meya ni njyewe mwana njyewe ubwo ndacomotse tu uzanyigirira iyo goje idahari mani ngenda bacomotse nushaka kugenda ubundi se wowe umageze se gapasi akaba agiye rekana nawe uriya gusa nyine nanjye meya ni ukuri nanjye ndi kujya mu ihuriro ry'abacu bari n'abategarugori risigaye ribera kwa nyiramana ihuriro yego rwose amahuriro asigaye abe na hagati n'ubwoko kiwe gute se kandi aho amahuriro y'imirimo y'amaboko duca imihanda ngaho amahuriro y'abarara bagenda ngo barinze umutekano nubwo ngaho hari papa ujyayo ariko rwose none ngo namwe mufite amahuriro iyi ni ihuriro tuganiriramo iby'ubuzima bwacu cyane cyane nyine abana b'abakobwa muri rusange baraduhugura ndetse muganga Rubera akaduhugura kuri bimwe nyiramana nk'umujyanama w'ubuzima atabasha kudusobanurira yego none se wagiye ureka tukajyana ako nawe ntugasetse nakubwiye ko ari abari n'abategarugori gusa ni abagabo cyangwa abahungu babamo ariko ari Karameli ko cyagiye hari ikintu wari ugiye kumbwira kubera icyo utabaye ukikimbwira ariko nawe rwose oya ntacyo da ndabona udashaka kukivuga ahubwo amasoni ndabona yakwishe ariko hari akantu nshaka kukubwira nta kibazo mbwira ariko rwose nyine ngende nakererewe pe ariko mwana uzi ko gapasi hari undi muntu nasanze iwe utari gapasi mwana ninde se kandi turamuzi twese se arenge ntabwo muzi nyine gusa araturutaho gato nka kuriya gapasi bimeze nyine cyorere ubuse ninde kandi ntabwo muzi nawe ushobora kuba utamuzi ko ibyo bintu na Karara wo kwa Rudafa birimo ra ngo na Karara se kandi Jate yampaye yewe oye jipe hariya yewe oye jipe hariya bahungubiswe n'inkuba nkubira nkubise rwose amahoro mze kabira amahoro ese waje yewe naje de yego rwose mze kra mpagatebaho ngaho ye niko hagate w'umusaza kra aya manama ntabwo adashira n'uruhu agiye kuzamvana mu mwuka rwose ntaka kaguru kaba katanyoroheye yewe utiki se wantwariwe yewe oye rega ndacyahari rega nawe se niko ugira ngo nari nagenda se ntago ndagenda rwose narinzi ko wagiye mu mujyi rwose iyo ngiyo kera nazi ko wagiye rwose nkuru acara hanga nagenda se reka neza nicara hanga icaraho mze icaraho rwose yewe urakoze di ese ntabwo wagiye muri arama nama yanyu se yo kwa Nyiramana Karara
niko naho ubundi se ngo nabo bafashe umwanzuro wo guhura da yego da yewe ariko ni byiza ni umuco mwiza n'impamo y'Imana gusa ntabwo byari ngombwa ko Karara ahita agenda rwose ariko papa Karara uryo se warabakewe ngo waberetse kuntu ngo abantu bagomba gutera imbere da muri ya nama duheruka ahubwo nagenda atazabeshya ngo ngiye ngo umusigaze nyuma y'amajyambere da ngo bari gutera imbere niko numvise niko kugira ngo se sinari narakubuze se di n'ubundi rwose rero nakubuze ariko masanga Karara sinarinzi kudahari rwose mzee Nize nibyo wari waje kureba yo birumvikana niho ariko burya n'umuntu nyine ntaho umuntu ntaho kajya da ntabwo usanze rwose soko se ngo wakunda usanga batarabimaririza ahubwo rero uburyo witegura ndabona akaguru biri kuza turebe uburyo twanyura hariya kwa Mwambari ubundi tumene habiri mzee wa mugore twarubera ambuza kwinywera agatamaro nabangize amahirwe n'undi kare gucya ntabwo byaba bikikabuje gukira nagira wowe rwose kareka se uyu munsi nagize igicuro nagize igicuro rwose ngo ni bya bindi nyine bisanzwe ahubwo reka ndebe kurura kumbe ibingibi nibyo byacuraga yewe ariko buriya jewe iyo nabyukiye kugaguru kw'iburyo bambizi neza ko ndi bunywe nka tubiri nk'uducupa tubiri wenda nkagira ihute rwose ariko mzee ihute rwose reka nambara agakoti k'indoro urabona umugoroba wirikije rwose nambara agakoti kanjye yewe nugukama ikimasa koko ariko koko uyu mwari utagira uko asa nzakora iki ngo nkegukane ko yego wenda mukubye imyaka ariko ni mwiza pe mbega umukobwa rero sijya ugomba kwisondeka ujye gushaka igikecuru kandi nanjye ndi igisaza Karara yankunda atankunda agomba kubana nanjye Karara yankunda atankunda agomba kubana nanjye rwose hari icyuho nzanyuramo ko mpabona se yabaye yewe siratinze se oya rwose ntabwo utinze ahubwo nawe rwose kunyarutsira reka uzi ko nahize ko nje kugusindagiza ndabona biri kuza rwose big ifuteye oya igodora yisigodora ahubwo nijuru itorose yegi modoka ese mugiramo n'imyuka rwose erega ibintu biriho muzee akayaga ibintu biriho rwose yego usaza muraho se murambona mwese abigatiye ni mu cyuba cy'umuzungu rwose muranyanga se muzashyira he hano harimo n'akayaga ureke byose byanyu arashinga rwose umusaza urabona agati yose yewe niho ndaho ndagenda mu cyumba cy'abazungu abo shati kuko nta hantu utazagera abo si ntacyo nakwiba rwose mzee abo si kubasuhuza muri abanyanga bose reka nari ngaha barimo ndabijya kugira ubone bose ko nyine ntabwo nanjye ntari mu ino rwabo reka nicyo kiri gutuma urambasuhuza ngenda mbapepeya nyine hano anacishe kuko kugira ngo ntiwankuye mu menyo mabigira koko se rero ngebye nababwiye n'ibyo kandi ku cyo kwitwararika nk'abana b'abakobwa cyo cyumvikanye none se ubwo bivuze ngo nta gukunda nashaka kuvugana n'umuhungu ngo nibwo umukobwa yaba yitwaye neza oya none si ibyo nabyo birimo iyi gahunda ntawe ihuriye n'ibyo muri kuvuga gusa iyo umwana w'umukobwa akibyiruka ahura n'ibishuko byinshi kandi ahanini bigenda bituruka ku nshuti zanyu mugendana murabyumva ibyo Nyiramana avuga ni ukuri kuzuye rwose
twese ntawe utabizi ko iyi ntanga y'umugabo ihuye n'intanga y'umugore havamo kwirema k'umwana. Ubwo mba nihuse, ariko nanaboneraho kubabwira nko ku byo mukunda kumva by'ibinyoma, kumva ko ibiheri byatangiye kuza ku isura yawe cyangwa n'ahandi, kumva ngo nuryamana n'umuhungu ngo nibwo uzakira, ntibakabashuke. Umubiri wacu ugira imihindukire itandukanye. Hari n'abavuga ko biterwa n'amavuta kandi umuntu yareka bigakomeza kuza. Umuntu atibagiwe ko niyo bakomeza kwisiga amavuta amwe Fiyete we mwana wa muyobozi, yewe ni karibu ntiduheje, injira ye, turi mu nzu, injira. Arena nawe gahunda zawe ubanza zicumbagira, ubu koko wari ukiri hehe aya masaha? Oya shakara, ni ukuri n'iby'agapasi na meya byanindije, naho ubundi iyo bataninza nari kubona batanze hano mwese, kuko naje ari ikirenga pe. Kandi ubwo rero ngo murakundana wowe n'agapasi. Hari ikindi kintu gikomeye mugomba kwirinda mwa bakobwa. Ubwo ni igiki muga? Muga ni igiki? ariko waruteretse udasobyeho waruteretse udasobyeho ikarabiye ya byeri wowe ngakubwisha ushatse kubona ko yewe mutwara kangizayo neza neza urarwara koko cyane. erega njye ntabwo nahembutse cyane ze nakugeza rwose mu rugo iwawe neza neza. Raba ushaka ko umuntu uzongera kuguhohotera habe rumwe urugo uhohotera reka reka mutangajisho wa yawe urundero nakirora kimwe ngero ajya ku kazi mu biruhuko ubundi abana bararuhukira mu biruhuko wose beza n'icupa ye ubundi kumwe n'umuhungu umwe mutangajisho imvura ziranga yewe zigushyira kuko rero ziri gushyiramo vuba ndakurahiye umugabo ariko ubundi yuze igihe nta mutima mubi wanjye rwose nta mutima mubi nyagira iwanjye biba ari umutekano ayo nigira yose numva nshaka kuryama tusa kuryama busore yabaye aze ruda ariko buriya ubyara abana beza bana kushabuga wala karara oya mukobwa wawe karara ari mwiza rwose ni mwiza ni bambo y'Imana ukamubona kurara nariye neza ubundi nuko amaboko basatanya asabire nk'igisikati ariko uje gutegura kukubwira ikintu gikomeye rwose zeri gikomeye cyane tuzabura mu rwa uzapfukira agataba kuba wayihawe ntashya kubana bibe cyose wamubwirira nzawusuza rwose mfite ubushake uzufatire shariya nzu uzazitwara barwemana bakayabo tuzazubatware umujyi wawe ariko rero buriya zana ashyira wawe wisomere ariko uramze uzi ko hari ikindi kibazo ushaka kubaza kimwe cyonyine bose uzi ushaka kubaza pe ye nta kintu nagusubiza mu bwafurika
ntakebaho umwere utanga njishuri uze nyine wowe kubwesha ukubaza yambura wari witorezaho kumasha wayikuhemze ikise yambura igamije iki urambura patayo wapuranye urabana n'ubusa urasaba abantu oh yes iko urabajije umbarije umuki urebye yayibubajije naribubajije kawe nanasekureba wo mu rugo gaho yambura yawe koko mbunda urayitoreza wo kumasha cyao ubundi wowe udafi mbunda wayikuye ikindi se kandi igamije ye baba we ubu rudafi iki kibazo aragisubiza ate naho ubutaha mu gice gikurikira iki mu ikinamico ndamukunda. Ikinamico ndamukunda muyikurikira buri wa gatanu saa 12 z'umugoroba ku rubuga rwacu rwa YouTube channel yitwa YEP TV Rwanda. Ubaye ufite igitekerezo, inkunga cyangwa inyunganizi ku ikinamico ndamukunda, watwandikira ubutumwa bugufi kuri nimero ya telefone igendanwa 0788266172 cyangwa ukatwandikira kuri email yacu ikinamicondamukunda@gmail.com. Imiryango ikadutanya, amikoro akadutanya, gusa ndamukunda, nziko nawe ankunda, njye ndagukunda, iwacu bakadutanya, rubanda bakadusenya, gusa ndagukunda.